Gilbert ubundi ntabwo akinisha imoso. Ariko niho aba yakina. Ariko urebye nyine akaguru arimo niko keza nyine ko keza Kandi ko atabishoboye. gusatereramo. Ngo Ahubwo impamvu ashotesha imoso ni iyihe kandi? Attention! Igitego cya mbere cy'ikipe ya APR gitsinzwe. Yamukandagira mu kibuga cy'ikasi imitutu. APR Football Club yongera gushimangira ko ari ikipe ishaka igikombe uyu mwaka, yongera gushimangira ko yaguze rutayizamu ukomeye. Djibril Cheick Ouattara arasimbuka, agonga n'umutwe hariya, terekamo igitego cya mbere cy'ikipe ya APR. Djibril Ouattara, igitego cya karindwi muri shampiyona, phase retour gusa. Djibril Ouattara azahagarikwa nande? Djibril Ouattara ninde uzamufata? Djibril Ouattara akomeza kwigarura imipira navuga n'imitima y'abakunzi b'ikipe ya APR Football Club. Uko iminota igenda ishya ariko biri buze kugenda. Attention, Abdatera squat hariya! Goal! Ikinamico. Muri uyu mukino si umubyeyi ni umusaraba wanditswe na Karangwa Liliane, mwumvisemo Kayihura mwakiniwe na Twagirayezu Evariste, Marita mwakiniwe na Karangwa Liliane. Iwacu n'uwo ari we wese, ubu ngubu aho bigeze tugiye kujya tunazana U20 yacu, tugiye kujya tuzana U20. Ese twabonye ba Kabange bari gutera baro neza. Hari abantu bazi ko kujya muri Rayon Sport ari ikintu kiba gisanzwe. Iyo wamaze kugera muri Rayon Sport hari ikintu bikuremamo. Hari ikindi kintu wunguka, hari ikindi kintu bikuremamo. Bikuremamo iki rero? Bikuremamo kuba umukinnyi ukomeye. Muri Rayon Sport nta kintu na kimwe bakugurira. Wowe nk'umukinnyi baba barakuguze. Icyo uba ugiye gukora ni ugukina umupira. Niba ugiye gukina umupira rero, ikiba urakina umupira uri gupushingwa n'aba bafana. Aba nibo baba baguha imbaraga. Izi nizo mbaraga za Izi Rayon nizo Sport. mbaraga za Rayon Sport. Aba bantu rero, kuko twebwe nta n'umwe twishyurira, nawe twishyurira imodoka, baza ku mafaranga yabo. Wowe umukinnyi wa Rayon Sport uramusobanurira gute mutakaza? Nta kintu wamusobanura. Uramusobanurira. Nta kintu Ni icyo wamusobanura. usobanura. Niyo mpamvu rero iyo wageze muri Rayon Sport, abe Kabange mwabonye, hari abandi bana bakiri bato Kayiranga Batiste yatuzaniye mutarabona na rimwe. Ntabwo ari ba Sindi Jesus Sport. Sindi mwaramubonye. Hari abo mutarabona bari muri Rayon Sport. Nubabona bamaze kuza nibwo uzamenya Rayon Sport icyo ari cyo. Wasire kanongera ngo ntinge umuntu bita Jangwani. Yarambwiye ngo umuntu wabahaye uwo bita Sheikh Jibril Ouattara, mbese APR yarabahenze. Buriya Ouattara na Abedi mwese barahenze. Ndakumenyesha ikintu kimwe. Yego. Usibye ko nta muhanuzi ujya wemerwa iwabo, usibye ko tugira ingeso yo kudakunda abantu bacu, ariko nta nubwo bakabaye bagenda, nta nubwo bakabaye bakina muri shampiyona imwe. Sibyo? No kumva Abedi ari muri shampiyona iri muri ya muntu ugenda kuri ya maguru akorana, ni igitutsi, ni igitutsi, ni igitutsi, ni igitutsi, ni igitutsi. Ntabwo nkubeshye. Biramahire Abedi ubu afite timetable yo gutsinda, aracyari kuri étape ya mbere yo gutsindisha ikirenge, ikirenge, ikirenge. Urabona Biramahire Abedi atsinda umutwe, atsindisha umutwe. Hari igihe azatsindisha umutwe. Hari aho bizagera. Biri kuri time table, mbese ibitego biri kuri time table. Ikipe uzabona yatsindishije umutwe, iyo kipe izaba ikomeye. Wasire uri umwe mu bantu bagerageza kureba Ntabwo kuri time ndasoza table. kugereranya. Ubu uretse abanza agereranye. Iyi étape ya mbere ni iyo gutsindisha ikirenge. Hari étape ya kabiri izaza yo kuba yatsindisha igituza cyangwa indi ngingo iyo ari yo yose. Tsindisha umugongo. Ariko natsindisha umutwe, natsindisha umutwe, muzamenye ko iyo kipe atsindisha umutwe ikomeye. Ariko nta penaliti n'imwe azatera muri Rayon, keretse nibigera muri za penaliti za penalty shootout. Yego. Izo zo muzamubona yateye, ariko ni Biramahire Abedi. Mu bitego byari penaliti irimo. Reka, reka, reka. Wasiri, Hari penaliti irimo. Numvishe Nta neza, ushatse kuvuga ngo uwo bita Sheje Jibril Watara ibitego bye ntabwo Abantu penaliti. benshi muramukunda, Naho ariko Abedi se ntabwo muzi igitego cye cy'ikirenge? Muzi igitego cye cy'ikirenge? Neza, penaliti yiteza umutwe, penaliti yiteza umutwe wa Watara. Penaliti rega nta n'umuntu utayitera. Penaliti nta muntu utayitera. None se nanjye nzanira Manuel Neuer, nzanire Manuel Neuer, Yego. ushyire hariya muri ziriya metero, nta wundi muntu duhanganye, ari umuzamu gusa, ari umuzamu gusa. Uramumanura penaliti. Wallahi, ari umuzamu gusa ukamunzanira hano, umuntu witwa Manuel niwe umunzaniye nanjye ari kuri penaliti, natsinda. Niyo mpamvu rero mwataka utsinda ibitego byinshi kuri penaliti mukamukomera amashyi, mubwire acenga umukinnyi umwe, acenga uwa kabiri, akoresha ikirenge cye atere mu izamu. Nabikora sinzongera kuvugira. Wasi, abafana bari ku ruhande bari kuvuga ngo Wasiri, igira ikintu uvuga ngo ku Runana rwabaye ejo. Ibyo twabirangije. Amakinamico muyaharira abantu bize uburi indimi n'ubuvanganzo. Yego. Ubu turi muri shampiyona aho dukina n'ikipe, aho duhangana n'ikipe ifite abana bayo batoza andi makipe. Yego.